Uyu mwana w'imfubyi yitwa Gahungu, umunsi umwe yarabyutse asanga yakerewe kujya kwiga. Ntibyatinze yahise afata iya mbere ahita ajya kureba amasaha ahantu ageze. Ibyo bivuyeho yahise afata ibase n'amazi meza n'isabune, ubundi ahita atangira kwiyuhagira. Ntibyatinze nk'umwana w'imfubyi akunda kwimenya cyane, yatangiye kwisukura no kwimeza neza nk'umwana wese ugiye ku ishuri. Nubwo uyu mwana atari afite ababyeyi, ibyo byose yarabirangije, ubundi ahita afata iya mbere ahita ajya ku ishuri kugira adasanga umwarimu yamutanze ku ishuri, agenda yiruka cyane. Mu nzira uno mwana agenda ajya ku ishuri yaje guhura n'impanuka, anyerera ku gishishwa cy'umuneke yikubita hasi aravunika. Ariko buno bubabare yarahuye nabwo byabaye iby'akanya gatoya, kuko yahise yishima igihe yarabonye imyembe myinshi cyane iri imbere ye. Yakomeje kuhaguma yitegereza iyo myembe ari nako ayitoragura. Gusa igihe cyaje kugera yibuka ko rwose gahunda ye atari ugutoragura imyembe, ahubwo ari ukujya ku ishuri. Yagiye yiruka kugira ngo adasanga prof yamutanze mu ishuri, agenda yiruka cyane. Sasa mu kugera mu kigo ukuntu byari byitwaye, kano kana kari gafite amayeri adasanzwe. Ubundi kugira ngo prof ataza kukabona, karacenye kagashakisha ukuntu gacena mu ntebe, ubundi kagashakisha n'ahandi hantu ku buryo prof igihe araba ari kwigisha ataraza kukabona. Kagacena no mu banyeshuri, ubundi kagacabiranya kakamera nka kabutura ari kurya imbeba cyangwa se ramba ari mu bisheke. Gafite ukuntu gafitemo amaraso ya gikomando, nyakana k'imfubyi sha. Karabikora kakajya gacena, ariko ku bw'amahirwe makeya birangira prof agafashe. Kano kana bakimara kugafata karatakambye gasaba imbabazi gapfa nabi, kavuga yuko rwose katazongera gukererwa ishuri n'iri na rimwe. Uyu muprof yarakabonye akagirira impuhwe, kandi nawe wa muprof uri kumva yino nkuru ujye ukunda kugirira impuhwe zino mfubyi ziba zidafite kirengera, ndagusabye. Nanone mbibutsa ko zino nkuru ushobora kuzisanga kuri YouTube channel yitwa Intego Yacu, ugakora subscribe, like, share ku bandi bantu, ubundi tugakomeza kubana.